ndagushimiye kuba wafashe umwanya wawe ugakurikira gahunda zitandukanye za Isango Star TV. Nizera ko zarushijeho kukunogera aho wabuherereye hose, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'uburasirazuba, na hano indani mu mujyi wa Kigali ndetse na ntara ya gatandatu aribo ba diaspora babasha kudukurikirana. Niyo wanditse wa eshatu akadomo Isango Star akadomo rwaho uherereye hose, nyaboneka ngo hayi kaze nyine mu kiganiro The True Service. Nagushimira ko wakomeje kubana nyine na Isango Star. Nizera ko ikiganiro cyatubanjirije cyakonogeye, indirimbo zihageze unyuranamo kugira ngo winjire mu gitondo cyawe cyo kuri uyu munsi nyine umeze neza, ariko ubikesha nyine gahunda zitandukanye za Isango Star. Ushobora kuba waramukiye mu rugo, nyaboneka ndakwifuriza kubana nanjye muri kino kiganiro. Ushobora kuba uri kujya mu kazi, ushobora kuba wageze no mu kazi, nyaboneka nabwo kwifuriza kuba wabana nanjye mu kanya ufite kuba wabakurikira nyine kino kiganiro. Ariko nyaboneka nakubwira ati ntukuriho, ntugeganyeze telekomande cyangwa uyikoreho ari kugiye kuzamura volume kugira ngo nyine tubashe kumvikana. Ariko nakubwira ati ntugire ahandi ujyana. Nizera ko ibivugirwa muri kino kiganiro nyaboneka biba ari ingirakamaro kuri wowe, ko twabonye ko ntawe udasaba service kimwe nkuko ntawe utayitanga. Ikiganiro cyagufasha kumenya nyaboneka nakitwaye gute mu gihe ngiye gusaba service, nakitwaye gute, nibihe ibintu by'ibanze ni nagiye nujuje kugira ngo mbe nabasha kuba nyine nahabwa service inoze. Ariko nawe utanga service ikaba byagufasha kumenya ngo niryari natanze service mbi, niryari natanze service nziza, nabirwa n'ikiko natanze iyo service mbi cyane natanze iyo service nziza. Ibi byose n'ahandi wabisanga mu kino kiganiro. Ariko ikindi nakigiramo nyaboneka mu gihe wananenzwe watanze service mbi kanengwa, umenye uburyo ki byakira n'inyungu birimo. Ntiwumve yuko nyine uri umuntu ari ikibi, njya uvuga ati ugira Imana abona umukosora. Ubonye umwarimu nyine ubuntu ugukosora, twabonye ko nyine mu gihe utanze service mbi ukanengwa cyangwa nyine ugakosorwa hari icyo byakakubatsemo. Ariko tunanenga nyine abakoresha cyangwa ushaka kuba uhagarariye ngo n'umu manager, ushaka kuba uhagarariye company runaka cyangwa ikigo runaka, umukozi umwe mu bakoresha akanengwa kuri service, akumva ko yahita hutiraho guhita mwirukana. Icyambere no kubanza kwigisha ko numwirukana ntacyo mukoze, nejo muri handa azajya gukora, azagenda atanga service mbi. Usanga nyine ushatse ko business ya wenda ayivamo kugira ngo ikomeze gutera imbere, ko hari ahandi azajya gutanga service nabwo akayangiza ntacyo bukoze. Kandi icyo dushaka ni gusenyera umugozi umwe nk'abaturarwanda cyangwa tukajya mu mujyo umwe nyine ni kujyanye no kubaka nyine iyo service noze. Niba nyine hari uwamunenze ko yatanze service mbi, aho kugira ngo umwirukane banza umwigishe, kandi ikindi nyaboneka mu gihe umukozi nenzwe kuri service yatanze, si byiza ko wakamubwiriye nabi aho akira abakiriya, ntacyo nawe uba umurushije. Banza wakire uwo muntu wahawe service mbi, ubanza umuturishe, usaba imbabazi nk'umuyobozi. Niba ari ibyo yatekerezaga kubona atabonye, wowe bikore nk'aho umuyobozi, nabona ko ari we umuyobozi ubikoze neza, ariko avuga ati iki kigo ntago ari cyo gitanga service mbi, wendura mukozi yahuye n'ikibazo. Ariko nutubutukira aho ngaho ugasigana n'icyo ukoze kugira ngo umukiriya cyangwa bagana agende hari akanyamuneza ajyanye, ishusho rariha muri rusange ati iki kigo gitanga service mbi. Nyaboneka mufashe we nk'umuyobozi, nagenda wicaje wa mukozi umuganiriza, atari kuvuga ngo kumuganiriza byo kumuhana, ahubwo umwereka ati byagakozwe gutya, nibyongera inshuro ya kabiri cyangwa inshuro ya gatatu uzafatirwa ibindi byemezo. Wenda ashaka kenshi kuba yaba ari n'inshuro nyine ya mbere. Ariko nawe mukozi nyaboneka ntumve nyine ko mu gihe wanenzwe ko wakarushije umujinye cyangwa wakazamuye ijwi kurusha nyine uriya uri kugusora guca bugufi, nibyo byagufasha kugira ngo nyine wumve icyo ari kukunenga. Ariko nyaboneka nawe nyine niba utarananengwa ugiye wanza wisuzuma, ureba se mbere yuko utaha cyangwa wageze mu rugo uvuga ati uyu munsi akazi kanyina gakoze gute, service nagomba gutanga uyu munsi nayitanze nte, icyumweru n'igishira uvuga ati nyaboneka nabo bantu nakine barakira abanijana, abagiye mbona bishimye, abagiye mbona banyuzwe, abagiye mbona batanyuzwe nibanga, kugira ngo ikindi kimwe gikurikiyeho nyaboneka nyine umve ko hari aho wakavuye ukagera naho nyine ugira kujyanye n'imitangire nyine ya service utanga. Ikindi kandi byagufasha uko buri ko wakiriye umuntu usozanyije nawe, umubaza ati mu kinyabupfura ati service twabahaye mwakire kuri rugero. Niba mwakire nabi ari open abikubwira ati nango mwanyakiriye, mwanyakiriye neza, mwakire neza bikubwiye ko natwe bagenerwa bikorwa tukagira nyine umuco wo kunenga no gushima. Ari ukuntu uvuga ati niteranye cyangwa uyu muntu kamera nkaho uri kumuroha mu cyobo, yakwakire nabi kandi ubibona ko gatoke nta kibazo murakoze. Nyabona mu restaurant kenshi
umuntu akakirwa na cyangwa yatse nka command kazitinze cyangwa kazi kutayishimiye yagenda ati mwakoze no nta cyo uri gukora ura muntu arigenda akicara gukomera mu mashyi akumva yuko nyine abikoze kandi we hari byo wagakwiye gukosora umubwiye ati nyaboneka ariko iminota yanyu yatinze cyangwa mwaje ari n'umunyu mwinshi cyangwa byaje bidaryoshye nkuko ari abinyijeje bikiramenye icyo ajya gukosora hariya inyuma natwe nyine nkagine ko bikorwa twumve ko ari uruhare rwacu kuba hari aho imitangira service yagira ifi kagira nahigira tumijije mu gushima ndetse no mu kunenga uruhare rwacu n'urwo ariko n'abatanga service mu gihe wanenzwe cyangwa washimwe ukamenya icyo byakakubatse cyangwa byakagusigiye buri umwe dukurikiye iki kibaze mu gihe nanenzwe muri service natanze byakansigiye iki icyo kibazo kibaze muri mu mutima wawe cyangwa mu gihe watanze service umuntu akayishima byakagusigiye iki wagenda ukiga mu kirara cyangwa ahubwo wakumva ko bagakomereje buri wese dukurikiye nyine abigira cyangwa ikibazo akibaze aho aherereye hose iyo ni service nyine inoze ariyo twashyize mu magambo abiri agize ikinyarwanda twita inyakira n'insohoza nshingano inyakira n'insohoza nshingano ari byo twavuga ati nayombi nyine ni yakira kiro nyine umuntu neza nayombi nk'uwikorera nyine ni insohoza nshingano izo nshingano zawe ubikorera nko wakumva ko wakihaye iyo service nko kumva ko wakayihaye ari nako wumva ko wakayihaye mugenzi wawe bityo nyaboneka tuzageraho tuva ku rwego rw'imitangira service tugire naho tugira ko dore ko ari cyo nyine kituraje inshinga iyo rero ntego ni mbere y'ikiganiro cyacu ariko nyaboneka nta buzima buhari niyo service tuvuga umunsi ku munsi ntabwo yabihari impamvu bivuze nyaboneka turwangana na kino cyorezo cya COVID-19 nyaboneka buri umwe yumve ko ari ibye nyaboneka mbere kusohoka mu rugo ubike kwambara agapfukamunwa neza gapfutse umunwa n'amazuru cyarimwe ikindi ubike gukaraba intoki kenshi aho ugiye kwinjira cyane aho usohotse nibura kuva ku masegonda 20 kugeza ku masegonda 60 ibi byadufasha ikindi nyaboneka usige minera hagati yawe n'abagenzi bawe uherereye hose dusige minera nyine hagati yacu aho uba uherereye hose kandi nyaboneka ushishoze ntugire wo wizera ntaba ari wowe cyangwa ntaba ari ngewe wakanduza cyangwa kandura nyine covid nyine buri wese yumve ko yakabigize ibyiwe ntugire wo wizera kandi ntitwirare kugira ngo nyaboneka dukomeze nyine guhangana na kino cyorezo cya COVID-19 niba rutanga service nyaboneka mbere kujya guha mu service cyangwa mu service banzure ko bakurikije amabwiriza niba yinjiye akarabye bimvikane ko na buri service cyangwa ahantu hose agomba kuba hari ubukarabiro mbere ku muntu yinjira reba ko yabikurikije abanze gukarabira intoki n'amazi meza ikindi yambaye agapfukamunwa neza yanasizamo intera hagati yawe nawe ujye kuma service cyangwa nabandi asanze aho ngaho nyaboneka nyine ubone kwa wampa iyo service tuvuga inoze umunsi ku munsi ibyo nibyo byadufasha kugira ngo duhangane na kino cyorezo cya COVID-19 iyi ni Isango Star TV rero ngewe ndi Sibo Origine ariko twiga tubabwira ko mu byo ukora nyaboneka kugira ngo bigiraho bive bigere naho bigera hari inzira imwe yagufasha abantu bamwe nanabwira abantu bakora made in Rwanda kwitekerezaho ino nzira kugira ngo ibyo mukora bigiraho bive bigere naho bigera umunyarwanda acumugana ati umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyina no muri business yabuze uyiranga cyangwa uvuga ibyo ikora business ntago igira hiva ngigira higera igenda bigura intege ibintu bigahera muri stock ibintu bigahera ari ko ntago uri gutera imbere kubyifuza hari ahantu mutabatekereje kumenyekanisha ibyo ukora Isango Star rero turi inyenyeri imurikira rubanda n'ibikorwa byanyu byo mukora umunsi ku munsi twabimurikira abatura Rwanda isi cyose kayibona ngo rutangiye bivuga ko tugaragara ku isi hose ubwo ni buryo bwa internet cyangwa no kuri Canal Plus aho ibyo wabikora byose waboherereye hose amafaranga ufite ari yose business wawe ufite ari yo wita ko ihandibaye cyangwa iciritse nk'ubwo nge nta na business iciritse mbona kuko bigutunze nibitinye amafaranga ufite ayari yose watugana nka Isango Star twagufasha kugira ngo tukumenyekanishirize nyine ibyo ukora nibitinye amafaranga yose ufite watugana dukora mu isoko rya Nyarugenge muri etage ya mbere cyangwa wari umukozi wari wese wahangaha ku Isango Star akaba yagufasha kugira ngo uje muri iyo gahunda cyangwa ukabahamagara kuri nimero ngiye kugwa ni 07 8 8 69 330 nimero ndesubiramo 07 8 8 69 iyo nimero ni hano ku Isango Star kugira ngo ukeneye kuba wamenyekanisha ibyo ukora kugira ngo ube wafashwe kugira ngo nyine ibyo ukora bigiraho bigere naho bigera hari umwakuzi rero tugezeho muri iki kiganiro mu gitondo turi kumwe na restaurant
Gift Resto and Coffee Shop mwabamenyereye ku ifiriti ndetse n'inyama bagikorera hanga kwa Rubangura barakubwira ati twaraguye ubari gukora muri Kesiti inyubako ya Kesiti ni inyubako nyiri imbere kwa Rubangura ariko bakabakorera ku ruhande koraho hejuru ahakorera Tekno bakabakora hejuru ya Tekno ubwo urebye hejuru wahita nyine ubona aho Gift ikorera bakubwira ko ntago ari ryanyama ni firiti gusa ubwo buri komande wakifuza bakunda ibya kinyarwanda komande wakifuza icyayi kirahari kiryoshye amaji meza pizza n'ibindi bitandukanye ukeneye nyine kuba wabagana nyabaruka dore ko turi no muri gahunda nyine yo gutumiza nta mpamvu kujya kwicara muri restaurant kugira ngo utumize komande aho wabuhereye hose ndakubwira ngo muri Nyarugenge aho wabuhereye hose komande ushaka yose bari kugezaho ku buntu bataguciye igiciro nyine cy'urugendo ariko nyine hanze ya Nyarugenge ubwo ni abarisha kwa rizanya za Kicukiro ashaka kuba ari za Remera za Kimironko za Kanombe hehe hose ukeneye kuba nyine ibyo wavuga ati nshaka komande yara muri Gift Restaurant Gift baragufasha wahamagara bitewe na komande ushaka wahamagara kuri 0788 333 ni muri Gift Resto and Coffee Shop yembere hamagara kugira ngo uyo batanga komande ushaka 0788 333 hari abandi makuzi rero batugezeho kaduse kwanga bw'ibyuma badutumikire mu buryo bucuranyitse ariko turaza kwinjira mu nsanganyamatsiko bategure kuri uyu munsi insanganyamatsiko wagira muri hari unyereke ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba Twitter na Facebook dore ko yagiyeho no murongo uri kuntambukaho kuri WhatsApp watwandikira kuri iyo nimero ndetse turaza gutanga n'umwanya kugira ngo ube nyine waduhamagaraho kuri iyo nimero katwitse dutumikire aba badutumye muri turuze mu kanya twinjira mu nsanganyamatsiko yo kuri uyu munsi. Temberere shushu zakugurira ninde maze ndakubwiye ngo kukubesha takaraba tuvugana nta kibazo biravuga tugiye ngo reka uri kwitinza ko yakubize ko tike yawe maze kuyikoresha mu guhamagara ese ntabwo bize njye nabonye inyongera ya 20% kubera ko naguriye amayinite kuri momo ngo kanda akanyenyeri 122 akanyenyeri 2 akanyenyeri mu rwego ugura amayinite na momo kugira ngo uhabwe inyongera 20% muri promo ya ongezwa na momo. If you wake up and don't wanna smile, if it takes just a little while, open your eyes and just look at the day. You know you'll see things in a different way. Don't stop thinking about tomorrow. Don't stop, it'll soon be here. Ntuchikwe kuri Novelas TV. Je l'ai reçue aujourd'hui, elle dit que papa n'est pas mon père et que c'est un certain Carlos. La maison que je te lègue est restée fermée longtemps. Comme tu vois, il va falloir la nettoyer et tout remettre en ordre. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Où étais-tu passé? J'étais partie me promener. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri série nshya yitwa Deux Vies kuri Novelas TV. Canal Plus ikomeje kukudabagiza. Kuyifata buguzi ryose uguze muri uku kwezi kwa karindwi uzajya uhita uhabwa iminsi 15 y'ubuntu ureba amasheni yose ya Canal Plus. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22 00. Eti nimemlambisha
ntabwo bisanzwe mu mujyi wa Kigali kuko kuri ubu aho wakirira inshuti mugasangira mwisanzuye hafunguye imiryango, ariko kandi ni ngombwa ngo nawe ubwawe wifate neza usohokera ahantu hagezweho muri Kigali habereye ijisho, aho witegeye bikorerwa mu murwa mukuru w'u Rwanda. Mwabamenye nka Gift Supermarket kwa Rubangura, ubu noneho hagezweho Gift Restaurant, aho serivisi ubaziho kuvira izina warimenya zigenda zihinduka zaguka kandi zinarushaho kunogera abahagana, yaba ari breakfast, lunch, pizza, coffee, juice cocktails ndetse n'agasembuye byose ni standard. Dusange mu mujyi rwagati mu nyubako ya Kigali City Tower hariranga kuko hari terrace irahirengeye mu mitako ibereye ijisho. Duhamagare kuri 0788 tugukorere home delivery cyangwa booking. Ntabwo bisanzwe mu mujyi wa Kigali kuko kuri ubu aho wakirira inshuti mugasangira mwisanzuye hafunguye imiryango, ariko kandi ni ngombwa ngo nawe ubwawe wifate neza usohokera ahantu hagezweho muri Kigali habereye ijisho, aho witegeye bikorerwa mu murwa mukuru w'u Rwanda. Mwabamenye nka Gift Supermarket kwa Rubangura, ubu noneho hagezweho Gift Restaurant, aho serivisi ubaziho kuvira izina warimenya zigenda zihinduka zaguka kandi zinarushaho kunogera abahagana, yaba ari breakfast, lunch, pizza, coffee, juice cocktails ndetse n'agasembuye byose ni standard. Dusange mu mujyi rwagati mu nyubako ya Kigali City Tower hariranga kuko hari terrace irahirengeye mu mitako ibereye ijisho. Duhamagare kuri 0788 tugukorere home delivery cyangwa booking. ni Isango Star TV ugikomeje gukurikira. Twari tubwiye ko nyuma nyene yo kwitsa turaza twinjira mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu ko rafunguye insakaza amashusho muri kano kanya. Turi mu mwanya w'ikiganiro The True Service, aho kuri munsi wa none tugiye gusize kuri insanganyamatsiko muri kubona kuri screen zanyu. Turi kurase service z'ubwikorezi bw'ibintu ariko bwambukiranyije nyine imipaka. Ubu ngubu buri gukorwa gute? Diri ko nyine tuzi ko imipaka irafunze muri ibi bihe nyine izi service ziri gukorwa zita, ariko tunagereranya ibihe byashize kuri munsi wa none ko tunareba ahazaza tureba wenda ibibazo bishobora kuba bikirimo muri service z'ubwikorezi bwambukiranyije imipaka, aho nshobora kuba nge natumiza ibintu nibera ahangaha bikazava mu Bushinwa bikangera ahangaha mu gihugu, ese akaba ari n'ibintu birengeje na miliyoni 30-50 nkaba nayatanga mu buryo bw'ikoranabuhanga, ibintu nkabitumizaho bikazarinda bikaza bikambukiranya imipaka bikagera ahangaha mu gihugu. Service turikora uko ziri gukorwa kuri umuco none ko himakazwa nyine wa muco nyine okunoza service inoze. Ntabwo ndiye nyire mu kiganiro
ntabwo ndi jyenyine nkaba nakakira umutumwa afite kuri uyu munsi akaba yitwa Uwera Nadia akaba ari umuyobozi nyine ushinzwe ibikorwa muri Atlas ngira ngo Atlas ni ikigo kimaze igihe abantu bice barakizi yasinyaho ko dufashije Nadia Atlas bishatse kuvuga iki service mutanga azituye ngo abadukurikiye bumva aho bihuriye n'insanganyamatsiko kuri uyu munsi wa none. Wakoze cyane nkuko wabivuze nitwa Nadia Uwera nkabashinzwe ibikorwa mu kigo cya Atlas Logistics dukora ubwikorezi bw'ibicuruzwa byose muri rusange kuva mu bihugu bitandukanye Dubai no mu Bushinwa cyane aho ngaho niho dufite ama branches ni ukuvuga ngo dukora ubwikorezi bw'ikintu icyo ari cyo cyose imizigo y'ubwoko bwose cyane dufasha abacuruzi abantu bafite amasoko cyangwa se abantu basanzwe umuntu ku giti cye aramutse afite ikintu yaguze mu Bushinwa cyangwa Dubai ifuza ko kimugeraho hano turabikora dutanga service zo kohereza amafaranga hari ukuntu ushaka kuba uri hano ushaka kugura ibintu mu Bushinwa cyangwa Dubai ariko udashaka kujyayo abenshi baragenda ariko hari n'aba batifuza kugenda akaba ari in touch na supplier we icyo gihe turagufasha kumugezaho amafaranga mu buryo bwihuse urumva iyo ugiye nko gukora transfer urategereza bikaba byafata igihe kinini ariko twe cyo dugufasha nuko ushobora gutanga ayo mafaranga hano kwangana kose ukimara kuyaduha kuri office yacu i Kigali tugata tuyahereza supplier wawe atarinze gutegereza ngo ayo wohereje azabanze kumugeraho. Yes, hanyuma iyo arangije umaze kumwishyura gukorera order nkuko wayisabye then tukanagufasha kubizana no gukurikirana ko order yawe yarangiye gukora follow up ya order wakoze ndetse no kubizana kugeza bikugezeho. Tukiraho wenda byumvikane ko ikintu najya kuri service bijyanye n'amafaranga gise nta nubwo narimbizi ko nabyo mubikora ubu byumvikane si ngombwa ko najya ko wenda yajya akora transfer wenda arayabazana akaba deposa aho nyabunda nawe dukurikije gusobanukirwa hari amufite umwagent na umukora cyangwa umuntu bahagarariye hariya tungatenda hari umuntu hano adutepoje miliyoni wenda 50 cyangwa dufata urugero n'abantu bari mu madolari ibihumbi 30 by'amadolari abitepoje angaha akeneye kuba wenda umuntu wenda uri muri Hong Kong aha naha mufite umwagari yaratumga ati wifata abifite aho ngaho cash yawe yajyanye umuntu cyamukorana. Yes, no kuvuga ngo twebwe icyo dukora nuko nkuko n'ubundi warubivuze iyo tumaze kuya receiving aha ngaha twebwe ni kubwira office yacu ya China cyangwa Dubai tukambwira ati aya mafaranga yohereze kuri kanaka so supplier ashobora kuza kuyafata kuri office in cash cyangwa se akaduha hari buryo butandukanye bakoresha ashobora kuita tuyamu transfer kuri WeChat cyangwa tukayamwoherereza uko we abishaka cyangwa tukata tuyashyira kuri konte yiwe agahita yabona ntabwo dutegereza yandi yaduhaye ngo tuyohereze ahubwo twiharaye tuba dufite hari muri budget za company nayo barimo yo kuvuga ngo anytime umukiriya akeneye amafaranga turayamuha hari n'ubundi buryo ashaka no kuba atayatanze ariko wenda bitewe n'imikoranire dufitanye n'uwo mukiriya akatubwira ati okay jewe nkeneye amafaranga 30 ariko sindayabona nzayabona wenda umuzigo wanjye ugeze muri port Dar es Salaam cyangwa Mombasa tukavuga ati okay bitewe n'imikoranire dufitanye kandi no mu rwego rwo gufasha umukiriya kugira ngo business itadindira kuko iyadindiye natwe turadindira icyo gihe dushobora kwita tuyamutangira kugira ngo akazi ke gakomeze hanyuma natwe tukazayarekipira nyuma tukazayafata nyuma ariko business y'umukiriya yakomeje iyo ni facility duha clients bacu hanyuma ikindi wenda nari nibagiye kuvuga ni tubafasha mu buryo bwo kubona visa zo kugenda Dubai cyangwa China turabafasha tubaha requirements baba bakeneye wicyo atanga ni izindi document basaba bank statement niki hanyuma
tukaba dufite umuntu wacu umufasha guprocesinga visa iyo mu Bushinwa iya Dubai byose ku buryo ahita bibona atiriwe avunika ajya kwirukanka uko abacuruzi tuba tuzi yuko ari abantu baba bafite ibintu byinshi barimo, so dukora uburyo bwose bushoboka ku buryo turi bwinjire tukamufasha mu buryo bwose bushoboka ku buryo azabona service cyangwa azabona ibicuruzwa bye atavunitse tubimufashijemo. Wenda tukira aho wenda nadeni dufashe da ngo dukurikira sobanukirwe izi company logistic zitandukanira hehe na n'izi company wenda what ihaha cyangwa izi company ushobora kubangira bati ngiye kuri website yabo ndebye ikintu niguze kuri ndakiguze ndacyodarinze wenda kuri company ya dufata urugero hari nk'ama website y'abanyamahanga ariko ushaka kugenda nkagura ikintu wenda nk'urugero navuga ati ntumije wenda imipira t-shirt wenda nk'igihumbi cyangwa 5,000 kabyodaringa hanze ariko nyuze kuri company imwe hano mu Rwanda uhahira nyine online ngira ngo tubwire mutandukanye nshobora kuza nkabagana nkababwira ati ndifuza ko wenda navana wenda dufata urugero nka computer wenda dufata urugero nk'igihumbi muri China ngiye nkabacaho nkabaha amafaranga mukajya kuzingura cyangwa njye ahubwo ndaziguririya no gucyo mukora mukamfasha kuzivana ariko njye naziguririya cyangwa dufate udutandukanyirize uburyo bubiri cyangwa aho uhurira. Urakoze. Ubwo buryo uko ari bubiri twebwe byose turabikora. Aho dutandukanye n'izo zindi waruvuze nuko ibyo bakora turabikora ariko twebwe hari ibyo dukora bo badakora kuko twebwe tuzana volume nini rwose ishoboka kuko dufite uburyo bubiri bwo kuba twashipinga by sea tukazana ibicuruzwa muri kontineri bikaza bikagera hano bigaca kontineri ubwato bukabizana bukabigeza kuri port tugakliyaringa tukabizana kugeza bigeze kuri destination finale ariko wanabishaka nko kuri izo service akenshi nibaza ko abo ngabo baba bakora utuntu duto bakora kuriye ni ukuvuga ngo uhisemo agakompiyuta kamwe ukunze urukweto ukunze urabona utwo tuntu dutoya akaba ahita ashaka uburyo agakorera delivery kakakugeraho mu buryo butoya ariko twebwe tuzana ibintu binini ahubwo twebwe dushobora no gukorana na bariya akaba wagura y'ikintu twebwe ahubwo akakizana iwacu kugira ngo tumufashe kukikugeza bizanane n'ibindi icyo gihe cyo bigufasha cost biri hasi twebwe nk'iyo uzanye ikintu muri container kiba gihendutse kuburusha wa muntu wazanye akakuriye kamwe by air bakakuzanira minsi 2 ngahe ariko kaba kaguhenze kurusha uko wakazana twe tukakazanana n'ibindi ukaza uzi ko wagroupe n'abandi n'igiciro nyine kiragabanuka. Bakuze ni tukira hano tutsamatsiko nka Atlas mumaze igihe kingana gute? Atlas imaze imyaka 4 ikora uyu nguyu turimo n'umwaka wa 5 kuzuza imyaka 5 turi gukora good. Ngira ngo mvimba jende tuture muri iyo myaka 4 baje vuga ngo nta byera ngo de ubwo ranaduha n'ishusho wenda mbere kumaza ikintu kibazo ishusho mu gihe no service iba yanuze igetse iyi service iba yanuze n'iryari cyangwa ni igihe iba imeze ite mu gihe yanoze mu gihe itekereza cyangwa mu gihe iba yapfuye n'imeze ite ariko tunareba muri hahereho urugero muri myaka 4 ntabwo byo byabaho ko umashaka kuza yenda agasanga wenda yatumije mu kontineri agasanga wenda ibije byo mumuzaniye sibyo we yifuje gusa cyakora ryaraturutse kuri mwebwe cyari ryaraturutse kuri yabiguriyeho kuko none ntabwo ari mu bicuruza cyo mukora no kumufuga no kumufasha ngo ibe byavaha bigira hangaha ubwo twereke n'ahandi ikibazo cyo cyabaye ngo turaza nyuma y'indi turaza no kugira n'imbogamizi umubare nazo bituma havamo n'intanga yo kuba iyi service mutanga iba wenda itaragira ku rwego rushimishije nko mu byifuza ariko turebe byari bayanuze byari bayapfuye unadufashe niba byarigeze bibaho ko umuntu mushobora kumuzanira ibintu akablaminga kuri service mwamahaye. Akoze igihe iyi service dukora iba yanoze ni mu buryo navuga nka 3 cyangwa 4 iya mbere ni speed delivery time
kuvuga ngo kugira ngo ibe nziza icya mbere ni igihe muri mubigereze ku mukiriya kubera ko umukiriya aba afite igihe yagennye avuga ati okay tuvuge business yanjye igenda neza mu kwa karindwi niba igenda neza mu kwa karindwi ndatangira gukora order ryari kugira ngo bizabe bingezeho mu gihe runaka icyo tukora twebwe iminsi tuguhaye iyo tubashije kuyuzuza niba twakubwiye ngo tuvuge wenda Dubai container kuva Dubai kugera hano yaciye mu bwato byose na road transport kugira ngo ibigeze hano iminsi 21 niyo maximum iminsi 21 iyo irenze service bayabaye mbi iyo igeze cyangwa ikaba munsi yayo ushobora kugera 19 ushobora kugera 18 ariko maximum iminsi 21 niyo minsi myiza uvuga uti service yanjye nayitanze neza umuzigo wahageze ku gihe no kuvuga ngo icya mbere ni speed delivery time icya kabiri ni uburyo umuzigo w'umuntu uje eske uko yawuguhaye ni kuhagejeje kuko uribaza ko muri iyo minsi yose cyangwa se hagati yo kubivana ku ahantu umukiriya yabiguze no kuzabigeza kuri destination finale hari process zivamo zishobora kuba zateza rimwe na rimwe kwangirika ku muzigo ni ukuvuga ngo iyo abivanye kwa supplier we aho yabiguriye kubizana kubigeza kuri warehouse yacu aho tuzapakira container ni process ni ukuvuga ngo ari gupakira hari loading and offloading ziba inshuro nyinshi loading from the supplier bijya kwa warehouse ya shipper byagerayo naho tukongera tugakora offloading tukongera tukareloadinga nanone muri container noneho bikaza byazagera na hano kuri final destination nabwo tugakora indi offloading ni ukuvuga ngo iriya process yose isabwa ko ikorwa n'abahanga kandi ikeneye assistance iri close birasaba yuko abantu mufite bakora ku kazi bagomba kuba ari abantu basobanutse bazi neza ibintu bari gukora ku buryo ba making sure ko uyu muzigo uzagera kuri destination finale uri in a good condition icyo ni icya kabiri icya mbere ni speed icya kabiri ni uburyo umuzigo w'umuntu mwawuzanye n'uburyo mwawuhagejeje umeze ikindi cya gatatu ni service uburyo communication ugirana na wa mukiriya mu gihe cyo gutegereza ni ukuvuga ngo eske igihe yatanze ibintu bye kugeza igihe azabibonera hano mwaramukurikiranye se yahawe amakuru yari akeneye ku gihe ni ukuvuga ngo mu gihe yabitanze uba ugomba kumubwira okay umuzigo wawe ungana gutya na gutya volume yawo n'uyu ibiro byayo ibi nibyo twakiriye kwa supplier kandi bizatwara amafaranga angana gutya na gutya urwo rupapuro turwita shipping instruction urukominika umukiriya mbere yuko container ivayo kugira ngo abanze kugira ngo mbere yuko tuyijyana ku bwato ngo itangire urugendo kugira ngo umukiriya abe afite amakuru ahagije y'ibicuruzwa byiwe hatazazaho inkomyi zo kuvuga ngo habaye ibi mwankoreye siko nabishakaga cyangwa se mwazanye bituzuye ni kuvuga ngo mbakubanza akareba ese ibyo supplier wanjye yabahaye ni byose cyangwa hari ibibura ese ibyo yabahaye nibyo namusabye cyangwa yatanze ibitari byo icyo gihe habaho no kumuha amafoto tukamwereka twakiriye ibi ngibi bifite volume ingana gutya bizatwara igiciro iki n'iki okay yamara guconfirminga ya shipping instruction yahari nawe arayisinyaho yamara kwemeza then tuga proceeding icyo gihe tutadutwara container ku bwato ikaza none icyo gihe rero nabwo iri kuza hari tracking system clients nabo iyo babishatse umuha reference hari container number BL number hari abacuruzi bamwe na bamwe baba bisobanukiwe akakubwira ati okay ngewe mpa container number nzajya ni tracing ajya kuri shipping line website yayo agatrackinga container bakamubwira okay container iri expected kugera muri port yaciye muri port ya Dar es Salaam cyangwa Mombasa izahagira itariki yiniye akabyibonera icyo gihe nawe bimufasha kwitegura cyangwa se natwe tugakora tukabya updating kandi bizagera n'iki n'iki noneho nawe icyo gihe aritegura akavuga okay mfite container igomba kugera muri port itariki yiniye ngo ni kuvuga ngo kuva muri port kugera hano ni iminsi 7 biransaba yuko mba namaze gutegura amafaranga n'impapuro zose nkeneye kugira ngo mbashe gukliyaringa yaba imisoro ya leta ndetse n'abanyikorereye kugira ngo mbishyure ku gihe
tukiri aho kuva muri iyi process yose nibwo watubwiye ko iminsi wenda myinshi ntarengwa ya buriya minsi 21 iyo process yose good ngira ngo turebe se ibi ngibi mbona abaturarwanda turabyumva ubwo n'ababagana bakira babagana barabyumva ese iyo byabayeho kwenda ko iminsi no 21 iba yarenga ubwo nige yatangiye kuvuga ati ko ibintu byanjye byaratinze atangiye kubreminga kuri ya service aha niyo byatewe n'iki yes urakoze hari impamvu ubundi ziterwa kuba service yabambi akenshi zihora ari zimwe kandi ntago akenshi ni zimwe ni ukuvuga ngo hari impamvu tuba tudashobora gukemura donc tudafitiye ubushobozi hari igihe ubwato bushobora kugira hari igihe haba imihengeri mu mazi ariko izo nika ziri rare ntago ari ibintu bikunze kubaho container ishobora guhaguruka mu bwato hakabaho umuhengeri icyo girahagarara hagashobora kubamo ubukererwe ni ukuvuga ngo yabaye umuhengeri twebwe nta control tubifitemo ni iby'Imana nta yindi option biha uretse gutegereza ibintu bikagenda neza hanyuma container igakomeza ikaza icyo gihe tubimusobanurira umukiriya tukanamwereka nuze haba hariho alert ya shipping line bibereka kabwira dore byagenze gutya na gutya icyo gihe tubwira umukiriya yari uwumva aratwumva akumva ko natwe atari twebwe ikindi wenda gishoboka ni ukuba container yagera muri port ikaba hakaba hari umurongo muremure wa container y'amato yahagiriye rimwe akeneye gupakurura noneho ubwato ntibupakura ubundi twe nk'amato dukorana nayo ntabeshye haba hariho amato adatanga service nziza hari ubwato butinda hari ubwato buba ushobora guha container bukabanza bugaca kuri tubwe niba twebwe twarababwiye ko port of destination igomba kuba Dar es Salaam ikabanza igaca Mombasa igapakurura ikazabona kujya Dar es Salaam icyo gihe urumva hari n'izi company ashobora gucamo zikamucisha kuri izo ntuze izo vessels zikamuha iyo service mbi icyo gihe no kuvuga ngo ni ikibazo abari cya company ibagiye gushaka vessel ya make ariko izatinza umuzigo icyo gihe twebwe kugira ngo dukore service nziza turemera tugakora na vessel zihenze ariko zizagira gute zizadeliveringa ku gihe ikindi hariho nuze habaho ama vessel adafite space yo gupakururiramo muri port ategereza free space kugira ngo babone aho bashyira hakabaho n'ayandi abafite parking yazo izwi ni ukuvuga ngo izo ngizo tuba tuzi neza yuko nihagera itariki 5 irapakurura the same day cyangwa the next day ntabwo izatinda ni ukuvuga ngo ibintu bishoboka akenshi imbogamizi na kuba mu mazi haba imihengeri cya kabiri ni ukuba vessel yagera kuri port igasanga hariyo amato menshi ntihita ibona priorite yo guhita ipakurura ako kanya akazamo iyo delay y'iminsi 2 cyangwa 3 wenda ikindi gishobora kubaho ni impanuka yo kuba container mu rugendo rwo kuva muri port ijya kuri destination finale Dar es Salaam to Kigali cyangwa Mombasa to Kigali kuba imodoka yagira impanuka ishobora kugira impanuka ishobora kugira ikibazo ikarwara aho nashobora kuba delay cyangwa ikindi nuko yagera kuri ku mupaka Kagitumba cyangwa Rusumo yahagera ugasanga hari jam hari abantu hariyo container nyinshi wenda systeme iri hasi yo ku cancelinga no kugira ngo bayambutse twose nutukosa dushobora kubaho cyangwa se ni tuntu dushobora kubaho dutunguranye tugateza delays ariko izo zose ntabwo ari ubutinde bushobora kumara buba bufite iminsi 2-3 ubwo n'ubukererwe budashobora kwitwa ubukererwe burebure ubundi bukererwe rero bushobora kubaho buba ari ikibazo wenda hagati ya company n'umukiriya cyangwa hagati ya supplier n'umukiriya kiri private cyangwa se kijyanye n'ubushobozi n'amafaranga cyangwa se n'ubwumvikane butaramara kwemezwa bushobora kuba bwihariye ibyo ni ibintu ariko mu buryo buri general ibyo nibyo bintu byonyine bishobora kuba byateza
ubukererwe bwa content. Ubukererwe nyamwumva kandi ubwo ubukererwe ndashobora guturuka ku mukiriya ese ni mugihe batanze makeya mukajya kumucisha kure nibyo tayuje cyangwa ukango tumari amatsika ariko tunareba mwaduhana ishusho hari ikintu bijyanye muri ibi by'ingendo bikunda kubaho yaba ari ugenda n'indege cyangwa assurance dufata urugero numije umuzigo ndagaze amadolari 2030 ubako nta okay harusha kumva kana amafaranga make ariko nagara amafaranga make ese nagara amafaranga make ese assurance ushobora kugira mu nzira y'inda mwaje n'ubwato bigize ikibazo product zanyu zirangiritse ushaka kubwageze kuri porto ya hari ya Tanzania bikuza bizanga i Kigali ugasanga zirakamye zizanye ngi ntabwo iyo company mwarakonye nayo bigize ikibazo iyo assurance hagati yanjye nam ibihagaze gute nako tunareba na kwa kundi gutinda shobora guturuka ku mukiriya. Yes, urakoze. Ubwo no kuvuga ngo icyambere wenda duhere ku cyo mbaje bwa mbere cyo gutinda guturutse ku mukiriya ni negotiation ziri hagati y'umukiriya n'ubaguze supplier we. Hari igihe wenda ashobora gutinda kumwishyura supplier nawe agatinda kuduha umuzigo, icyo gihe urumva ni ikibazo cye ntabwo ari icyacu. Ikindi wenda ni ukuba hashobora kubaho tuvuge nko ku bantu bazana amamodoka hashobora gutinda kwishyura inspection yayo kuko zo bagomba kuzikora inspection mbere yuko zipakirwa. Utwo n'utuntu tuba twaturutse kuri responsabilité z'umukiriya bagomba kuzuza mbere yuko twebwe twakiri umuzigo. Icyo ngicyo burumva ni ikibazo cye. Twebwe inshingano twasuma ni za zindi duhereye ku munsi yamaze yaduhereye ibintu hariya iyo bimaze kugera mu maboko yacu nibwo dutangira kubara responsabilité. Yes, nawe nicyo gihe atangira kubarira ahereye umunsi umuzigo watugereye mu maboko. Hanyuma ku kijyanye na ku cyo warumbajije kijyanye na assurance hari ni ukuvuga ngo hari transport ebyiri, hari transport maritime na road transport. Iyo mu mazi y'ubwato kuvana muri port of loading to the port of destination. Icyo gihe iyo assurance iba ari y'ubwato. Ni kuvuga ngo twebwe nabo tuba dufitanye amasezerano yuko niharamuka bigeze kuri port of destination bifite ikibazo icyo gihe baratwishyura. Gusa kubera ko client aba adafite patience yo kuba yategereza iyo process ya shipping line, twebwe dushobora kumwishyura mu yacu and then tugakomeza dukurikirana process yo kwishyurwa na shipping line. Ubundi buryo ni transportation ya kabiri yo ku butaka. Ni ukuvuga ngo iyo byangirikiye ku butaka ariko hakundi imodoka yaje nabi bikaza mu buryo butari bwiza cyangwa se byaturutse ku buryo twebwe twabipakiye umukozi wacu wapakiye kuri warehouse akaba yarabipakiye nabi, icyo gihe nabwo responsabilité aba ari izacu. Hari ibintu wangiza bikagaragara ko ari uburangare wagize, icyo gihe twe turishyura umukiriya aduha invoice akatwereka facture y'agaciro k'ibyo bintu byiwe tukabimwishyura nta kibazo. Ariko muri ibyo byose harimo parti imwe y'umukiriya. Tuvuge ushobora kujya kurangura ibirahuri urugero cyangwa ibintu biri fragile. Ibintu byose biri fragile iyo bizanye hari uburyo tugusaba bwa protection. Icyo gihe urabiproteja mbere yuko twebwe ubiduha. Hari ibintu udashobora kwemera bitari well protected. Ni ukuvuga ngo bijya ku mapalette biri protege biri covered ukabishyira muri hari amakarton bakoresha yo kubikavaringa niba ari kirahuri ukabukiza ko utari bukizane cyambaye ubusa ahubwo ugomba hari uburyo ugomba kugiproteja. Hari amamuse yo kugikavaringa, hari uburyo ugikora neza kikajya muri palette ariko kiri well protected ku buryo tuvuga toke uburyo condition aduhaye uno muzigo umeze neza ku buryo natwe twizeye safety yacu yo kuba twakijyana tukakigeza kuri final destination kidahungabanye. Ariko iyo ukiduhaye kitari protege swat hari charges tugusaba z'abantu bagiye kongera repacking bakongera bakabifunga neza bakabishyira muri protection, cyangwa se tukagusaba ko
ubwira supplier wawe akabikavaringa akabifunga neza uko tubyifuza kugira ngo natwe twasure safety yabyo. Icyo gihe rero iyo twaguhaye condition twakubwira ati protege umuzigo wawe wambike ku buryo uza twizeye uko utari bwangirike. Icyo gihe noneho iyo habayeho kwangirika nyuma y'ibyo ngibyo icyo gihe responsibility bari yacu. Ariko iyo wakiduhaye mu buryo butagaragara neza cyangwa se mu buryo bworoshye kuba cyakwangirika icyo gihe nawe responsibility bari yawe. Turabikwereka tukubwira uti iki kintu wazanye kiri fragile kandi wagitanze kitari kidaproteje neza, so ni wowe uri bwihangane. ngira ngo tukiri aho ngaho Nadia inayivuze impamvu ya assurance bakoresha n'ingendo z'indege hari uruhande rubatinda assurance naya ngira ngo uje bagana mu byo mu charginga mu franga mu charginga hari no part iyo assurance kuko ntago bavuga ngo uramuca gusa ay'urugendo gusa ibizangirika uvuga ati urabyiki cyangwa muri mu charginga haba arimo na assurance. Ukuvuga ngo twebwe assurance nago tuyiha umukiriya kubera ko ibyo tuba dukora byose dushyiramo uragenekereza ukareba eske uyu mukiriya tuvuge ni dukora assurance ishobora kureba wa undi uzanye full container wenyine. Kandi noneho mu gupakira twebwe dufite uburyo bubiri, hari full container, groupage container. No kuvuga ngo full container wowe wakodesheje container yose uravuga ati harajyamo ibintu byanjye gusa. Icyo gihe twararebye turavuga ati assurance kuri wa muntu wafashe container yose yes twayimucharginga, ariko se wa wundi ufite ibintu bitoya bisaba ko ari bujyane na kabuse bakajya muri container imwe, eske afite wenda umuzigo ungana gute, agaciro kuri muzigo. Hari n'ibyo ushobora gukora kumubarira ibintu byose ukazasanga n'umucharginga ibintu byinshi umuzigo uri bugere hano urutwa ya utanzeho dépense iruta inyungu azawukuramo cyangwa se iruta agaciro afite. Icyo gihe rero twebwe mu kubyoroshya hari agreements tugirana na shipping line tukoroheranya ku buryo twebwe assurance ari twe tuyikavaringa, wenda muri ya price tumuha hazamo akantu gatoya ariko ntabwo twavuga ko ari client uyishyura. Ni ukuvuga ngo twebwe nko mu gishoro wori bukore cya business ugiye kubyamo ugomba kuba uzi ko mu byo uzarangura cyangwa se mu byo uzakora na assurance nayo irimo. Yes, icyo gihe rero twase tuvuga ati assurance muri rusange yabo wafuko nanone tubikoreye wa full container groupage ne tubikoreye yavuga ati kukigewe mu mbogamiye. Icyo gihe rero assurance iri kuri shipping company twebwe tuyidiringa, client yishyura izindi cost zitarimo assurance. Urakoze cyane Nadia, kadusabe no kwanga ibyuma karuko gatoya guturaza ariko mu kanya tunareba imbogamizi mushaka ko mugihura nazo umunsi ku munsi kugira ngo wenda ina service yanyu bitiragira ku rwego mwifuze imbogamizi ko mushaka ko muhura nazo, icyo mushaka kuba mwasaba abakiriya babagana cyangwa babagana, icyo mwasaba n'izindi nzego yaba ari za leta inzego za leta muri rusange cyangwa gukorana umanda bo umunsi ku munsi bafite mu nshingano kugira ngo ino service irusheho kwangiza ko tunareba ahazaza tunyamo twarebaga uko mbere ya covid ubwo turangije mbere ya covid tunareba muri ibihe uko bikorwa tunareba ahazaza akaruhuko gato yadushyiremo indirimbo ntuwikorera ya intore tuyisenge ubundi tubone kuza mu kanya dukomeza no mu kiganiro. Bizazamura
Yes, ni Isango Star TV ugikomeje gukurikira turi mwanya kiganiro The True Service ko aho turi gusesengura kuri Instagram kuri kubona kuri screen zawe turi kureba kuri service z'ubwikorezi ibw'ibintu ariko bwambukiranyije nyine imipaka uko ziri gutangwa muri ibintu bihe twari tumaze kureba rero ahashize uko byakorwaga ese igihe service bayanoze ni gute iminsi byagafashe ubyo nyine yagakozwe kinyamwuga ubwo niyo wari dukurikiye ukaba waraganye bamwe mu bakora ino service bakaba baratandukiriye kuri wenda bikarenga iyo minsi nyamene kumvikana ko nyine wisanze aho wahawe nyine service imbi ubure kubungo minota tuyisigaje tugiye no kuri umunsi none mu bihe turimo byo guhangana n'icyo cya COVID-19 ko ino service iri gutangwa ariko nawe nyaboneka igitekerezo cyawe kuri WhatsApp kuri muri kubona kuri screen yawe ariko nayiduhamagaraho nk'abantu babiri babonetse bihuse 0788832462 ubwo ngo telefone abantu babiri bihuse nyaboneka baba turi kure kugira ngo nyine dusangire ijambo minota mikeya dusigaranye Nadia tukiri kumwe kuri umunsi none i service cyangwa izi service ziri gutangwa gute dore ko imipaka irafunze iyi service ziri gutangwa gute muri ibintu bihe byo kurinda cyangwa no guhangana kintu kirozo ya COVID-19 wakoze ya ntabwo twavuga ko challenge zitajemo challenge zafasha abacuruzi bose cyangwa se service zose muri iki gihe cya COVID natwe byatugezeho kubera yuko ubucuruzi muri rusange ntabwo buri kugenda neza kandi ubucuruzi iyo uriya mucuruzi ku isoko atari ku movement ze zitameze nka mbere icyo gihe natwe niba yajyaga Dubai cyangwa China kabiri mu mwaka icyo gihe biragabanuka ukuvuga ngo natwe akazi karagabanuka bitewe nuko ku isoko nawe nta kintu arimo kubasha kwinjiza ikindi icyo wenda navuga ku ruhande rwa leta cyangwa muri service dukenera kugira ngo ubwikorezi bwacu bugende neza ntago navuga yuko habayemo ikibazo gikomeye kubera yuko biriya bibazo bikimara kuba habayeho challenge mu gihe gitoya ariko ndashima leta ndetse na services z'ibiriya bihugu dukorana nabyo ko habonetse ibisubizo mu buryo bwihuse mu buryo bwihuse urumva igitangira hari containers twari dufite ku maporte atandukanye port ya Dar es Salaam Mombasa ndetse n'izari zikiri muri port of loading China na Dubai zitaravayo habayeho ikibazo cyo gutinda bari gushaka solution y'uburyo bazajya bakora ariko amahirwe twagize nuko hari cost hari grace period baduhaye baratwihanganira bitewe na COVID babizwa itaduturutseho bagerageza kutwumva ntihazamo penalties nyinshi nkuko twazi expectingaga ndashima ko izo mpande zose zadufashije ikindi handi hari haduteye ubwoba ni nko mu gihe cya lockdown twumvaga yuko bizagorana ese niba ari ukuguma mu rugo tuzabasha gute gutanga service containers zizaba zamaze kugera kuri destination finale se zizapakururwa gute kandi abantu bazaba bari kuguma mu rugo ko nubwo ari kuguma mu rugo ariko hari ibicuruzwa bimwe na bimwe hari ibikoresho bimwe na bimwe byabaga bikenewe hari ibiba expired biba bisaba ko biva muri majerwa bikaba consumed amahirwe twagize rero nuko leta yacu yadutekerejeho muri kiriya gihe twarakomeje turakora dukomeza guha service abakiriya bacu abari bakeneye ibintu byihutirwa tubasha kubibaha service zirakomeza nk'ibisanzwe challenges yo ihari nuko akazi kagabanutse ntago volume twinjizaga muri kiriya imbere ya COVID ntago ariyo turi kwinjiza ubu ngubu ariko we survive turagerageza tugafashanya n'abakiriya ikindi cyabayeho nyine challenge ku bacuruzi urumva umubare w'abasaba credit yuko tubaguriza amafaranga bakarangura wariyongereye kandi natwe wenda ntaho dufite twayakuye ariko icyo tuba dushaka ni ukugendana n'abakiriya bacu mu bihe byose bibe byiza n'ibibi kubera ko tuzi neza yuko nibyongera kumera neza babandi tweretse icyizere aribo bazagumana natwe ni ukuvuga challenge yabayeho ni uburyo bwo kubafasha kubaha amafaranga kubaguriza amafaranga kugira ngo business zabo zikomeze tubishyurire mbere hanyuma bo bakatwishyura uko bigeze hano no kuba volume nyine yaragabanutse
ariko turagerageza biri kugenda neza nta kibazo. Iminota dusigaranye icyo wasaba abakiriya babagana umunsi ku munsi ibyo ni kimwe ariko tunareba mu yandi masegonda inama ushobora kuba wagira abandi muri mu ngugumwe kugira ngo kano kazi kabe kinyamwuga abunga gatukisha bose ushaka kugana umwe cyangwa atanga service nk'iyanya agatanga service mbi akabambika icyasho bati bara abantu batanga service ntago ari inyangamugayo ubwo ni inama ushobora kuba wagira abo muri no mugumwe ariko nicyo hasaba abakiriya banyu. Icyo nasaba abakiriya bacu nuko bakomeza bakatugana kuri volume iyo ariyo yose y'umuzigo ufite cyangwa se niba hari n'iki cyifuzo wumva ufite ubushobozi amafaranga ufite ari make ukaba wifuza kurangura ariko amafaranga ari makeya nta kibazo watugana tukagufasha nkuko dusanzwe tubafasha. Icyo nabasaba abakiriya bacu ni ugukomeza kutugirira icyizere bakomeza kutugana. Delivery time iracyari yayindi Dubai Kigali iminsi 21 China Kigali iminsi 40 kugeza kuri 45. Office ziri hahandi wenda n'abashyashya bifuza kutugana dukorera Rwandex mu nyubako ya Le Prestige House muri etage ya mbere niho dukorera. Company ni Atlas Logistics. Ukeneye wese ubufasha yatugana tukamufasha cyangwa se ari n'ubusobanuro bwimbitse akeneye tukaba twabasha kubumuha. Hanyuma inama naha kuri bagenzi banjye dukora bimwe shipping companies zindi zitandukanye nuko bagerageza kureba icyatuma umukiriya yiyumva ahantu ari kuko hari igihe usanga umukiriya ugasanga ari gucisha ahantu umuzigo ariko ntago ahishimiye ugasanga ari utu service tutari twiza. Cyambere nko muri communication kuvuga ukuri nacyo kiri muri challenge zijya ziba. Umukiriya ukaba ushobora kumubwira ati container yavuye muri port kandi itaravayo ukamubeshya iti byapakiwe kandi bitarapakirwa bitewe nuko hari utuntu tw'imbogamizi tugirira mu ruhande rwawe. So ikintu cyambere cyiza no kubwira umukiriya ukuri kubera ko iyo umubeshye kira kinyoma kireba kirekire uramubeshya abeshya umuguzi we abeshye banke niba ari gucuruza ku mafaranga ya banke usange cya kinyoma kirafectinze societe yose kugeza ku rwego wowe utatekereza. So tugerageze kubwira abakiriya bacu kuri niba ari igihe cyo niba container iri Dar es Salaam mubwire kuri Dar es Salaam niba igeze itaragera i Kigali mubwiza ukuri ahantu iri kugira ngo nubwo amakuru muhaye wenda atari umushimisha ariko abazi ngo ara planning according to your information. Umubwiza ukuri hanyuma nawe abashe gukora akazi neza. Ikindi communication no kubegera tukamenya ibibazo bafite tugomba kumenya ibibazo bafite personnellement. Nimubona umukiriya wawe yarazipakiraga kabiri mu cyumweru mu mwaka ukabona byaragabanutse ugomba kumwegera ukamenya ikibazo yahuye nacyo ko icyo kibazo yahuye nacyo ushobora kukimufasha mwembi mugasubira ku murongo mukunguka. Yes. Urakuze cyane Nadia katugushimire. Tukaba turi kumwe na Uwera Nadia katushimire kumwitera kino kiganiro. Murakoze cyane. Yitwa turi kumwe na Uwera Nadia akaba ari nyine umuyobozi ushinzwe ibikorwa muri Atlas Logistics akaba cumi kwa mitero kino kiganiro tuzakora mu zindi gahunda zitandukanye za Isango Star TV tuzabona. Namwe reka mbashimire twatangiye kuva isatu kugeza amagingo ayangaya cya kiganiro True Service kuri kamera kwa turi kumwe na Hamisi kubanga bw'ibyuma turi kumwe na Fisi kugira ngo amashusho amajwi bagire bameze neza. Tugire umunsi mwiza dukomeza kwirinda COVID-19 ntaba ni ngewe ntabi ari nabo nyaboneka shishozo kugira ngo turwanye ikintu kibazo cya COVID-19 mugire ubuzima bwiza.